Bimeze bite? Ni sawa, ni sawa. Njye Musore. Ndi kugira ngo ng'umuganga ushinzwe ibintu by'intuza by'imitekerereze utangaga imiti ubwire ikintu kimbwiye. Wabaye iki se? Njyewe menya ndariho, nkaba narapfuye cyangwa nkaba ndarigeze nandemwa, cyangwa mbayeho muki mu nzozi, nkaba ngiraga ngo mbagaho databagaho. Mbaze kubitekereza igihe kinji, njya niga ngiraga gutya ngikubita urushi ngo numve nimba ndababaye, nkumva ndababaye, ngavuga ati mbaye ndi mu nzozi mba ndababaye, ariko njyewe maze kumva ko nshobora kuba ndari muzima. Habuze iki se kugira ngo ube kuba muzima? Ibaze njye ejo bundi hari umukobwa wandambutse, ndamwitegereza mbona ni mwiza cyane, ni ikizungereza. Ndavuga ati uriya reka muvugishe. Ndamuhamagaye arahagarara, ndagenda ndamuvugisha, mubwira ukuntu ibintu mbyumva, ndamuganiza, ndamutekerereza, mbona ndaga ari kubyiyumvisha, mbona nda nubwo ashaka no kumvugisha, naza ndamwegera nkabona ari kunzunika. Imana, byagenze gute kandi avuye yandeze amatwi? Kumbi nabyo ndi kukubwira nyine, wagira ngo ndago ndiho, kumbi ni umuhungu wo nari nahagaritse, ariko ngenda ari kubibona, abandi bo bari kunzeka, ngabona abantu bari gutambuka bagaseka bitewe n'ibyo ndimo n'amagambo ngo ndi kuvuga ngo urukundo, ati iki n'iki, kandi ndi kubwira umuhungu. Urifata uyoberwa ko ari umuhungu muri kugendana mu nzira? Anambaye ipantaro na kositimu, ndamubona yambaye akamini kageze nga mu n'izina ry'Imana. Njye menya mbaza ndi kurota. Njyewe umva, icyo ni ikibazo cya mbere cyo mfite. Umva ikibazo cya kabiri ngiye cyo mfite. Ejo bundi mama yambaye urushungo, njyanira umushiki wawe runo rushu aruteke, ndaza nzanye iki ubugari, niko ndambwiye. Ndangije urushu ndarugenda, mpita duhereza ihene y'abaturanyi, isigara iri kurukanya. Numva iri kurukanya, mpita mbwira mushiki wanjye, nzi ngo niwe ndi kubwira kandi ndi kubwira iyo hene y'umukara, ati mushiki wanjye, rukeke neza, ndi kumva ari kurukeka nabi, kandi mayera asanga ruhiye, ararurya, ihene irarugira rumara. Ubwo urambwiye ngo njyewe mfite ikihe kibazo? Mfite ikihe kibazo? Tuza, tuza, ngiye kuguhereza umuti. Nshobora kuba narapfuye Njye kandi Ngiye kuguha umuti. Barambwiye ngo umuganga Yewe. w'imitekerereze. Muganga buracangenda nize imitekerereze, nize iby'imitekerereze. Cyane. Igisubizo ndagifite. Njye ngeneye umuti pe. Ngiye buriya kanze ngubwire, nkurikije amasomo nize na kaminuza zo nize, inda yawe mama wawe yayikuyemo, yayikuyemo. Inda Niyo yanjye mama yayikuyemo? Niyo mpamvu. Kandi ndi kuyibona inda yanjye ndayifite, n'ibirayi ndabijyaga, n'ibishimbo byose ndajyaga. Ntabwo ndi kuvuga iyo we, yewe. None si iyanjye nyine yo yakuyemo? Mama wawe akitwite. Inda andwite. Yaragiye ayikuramo. Inde? Yabonye azabyara umwana w'ikimara, ayikuramo. Inda yanjye yayikuyemo? None yayikuyemo ngo atazabyara ikimara gutya, ntabwo uriho. Inda yanjye Warapfuye. Inda yanjye bayikuyemo? Warapfuye gutya gutya, ntabwo uriho. Niyo mpamvu ibintu byose ubonaga ari ndakibazo. Burya nanjye ngibaza impamvu mbonaga ndariho, ngibaza impamvu ngendaga nkabona nanyura mu bantu nkabona bari kumenamo nk'ikintu cy'igipfu. Burya Game over. ntabwo mbagaho Njye nibyo ndi baranyishe. kukubwira, ntabwo uriho. Yaranyishe, yankuyemo. Ntabwo uriho gutya, warapfuye, baragushyigiye. Mama yangu. Ndagahinye. Ukiri mu nzu utaravuka. Nayoberwaga impamvu amfataga uko yiboneye, nkaba yewe impamvu ibintu byose bifata uko inda yanjye yayikuyemo. Kandi udahari nyine. Narapfuye. Kera buriya njye nakomeje kukubwira, nizi iby'imitekerereze, ndabizi. Ako baracangana nawe uri kumbesha. Ndi None kukubesha. nimba narapfuye, inda yanjye bakaba barayikuyemo, turi kuvugana gute weho uri umuntu? Ngeze gutya turi kuvugana, ntabwo ndi kuvugana nawe. Hoya. Gutya uri kurota uri mu buriri, uri mu buriri. Mana Gutya uri we, kurota ndi turi mu kuvugana. butaka byo mu buriri. Gutya uri kurota turi kuvugana. Mana we. Ntabwo turi kuvugana. Kanze gato, kanze gato, reka ngere mu rugo ndagaruka ambwira ukuntu yanguyemo, nimba njye ambwira ukuntu ndariho nawe nandebe neza nimba ndariho. Oya, simbuka. Kanze gato, kanze gato. Simbuka uje kureba ukubaze. Jesus. Mama, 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 mama. Mana we, mana we, mana we. Mana we, mana we, mana we. Ndakuriye. Nyagasani we. Amuzaniye ikintu. Ntiwagana no kunkoraho. Njye yanjye wayikuyemo, ndaribika. Mukuyemo inda yawe guteye muhu. Ngiye byose babimbwiye, wari waranze kubimbwira uzi ngo ntabwo nzabimenya ukuntu wanguriye, wari undwite, urangije inda yanjye uyikuramo, uranyica, unyita ku bitaro kwa muganga, nda muri wese wanguyemo inda, wanguriyemo inda, wanguyemo, ntabwo ndiho, ndi igipfu, nta kintu mvuze, nta n'ikintu maze. Mbese nimba waravuyemo, nimba naragukuyemo, turi kuvugana gute? Turi kuvugana gute? Nimba naragukuyemo ngo turi kuvugana gute? Uri umunsi umwe. Ngo mugani katigeze nsobanurira ukuntu nabana inda njye yambwiye ngo wanaranyishe nda nuko Niba nagukuyemo uruhinja, ni gute wakuze ukaba muremure kandi warapfuye? Kandi ndi kurota bino bintu ngo byose Damayi, biba biri uramenye kurota, ako kantu ni kabi. Ndaho se ari muganga buracanye. Ah, uraziyobewe ko ari mazima. Mwana we. Kuri ikigoyi. Ukumva utari kubabara? Mama yangu. Mugani Nose wapfuye gute? Nimba warayikuyemo, nimba warayikuyemo, nakagombye kuba ndari kukuvugisha ngo Ntabwo wamvugisha, ntabwo nanjye nanakubona, ariko ndi kukubona. Ariko uzi ukuntu ibi bintu bimeze? Nimba koko iyi nda, ino nda, ndago mama, mbabarire, ndago wayikuyemo, ahubwo ni ubwonko bwanjye bwo bakuyemo cyane. Oh, Dubai.